None se urigisha ibyo twigishije ntagaciro bifite. Ariko bambabariye koko. Beti. Abinige zanyu rumugwezije. Ngomwe intera n'imbabazi kw'Imana babarira to. Toni wamviye mu nzira nkigendera. None se wambabariye koko. Urongeye ushatse kumbangamira n'ubundi. Beti. Beti ubikwiye ku mutima ihangano wa Retoni. Nese wambabariye Beti. Ko noneho ko wagarutse koko nkaba narinejejwe nuko wagarutse. Nagarutse cyantanye sinakikubwiye. Ntago ngarutse kuguma muri runo rugo rwawe nkureke amahoro yawe guma gumya mu bya. Nta mahoro ufite Beti, nta mahoro ufite. Kumenye cyose nta mahoro ufite. Na urabizi ko nta mahoro mu bya. Urabura iki? Ibyaha nakoze ndabizi. Waburaga amahoro ariko ndimo hano nkaba naraguhunze urabuzwa n'iki kugira ngo ugire. Ibyaha nakoze ndabizi. Ndere ibyo bintu uri kumubwira ntago byavamo. Mama jana ko byavamo ahubwo mbabara ibintu cyo kubyinjiramo. Ntiwumva, ntiwumva impamvu nakera bose numvaga ntacyo byinjye cyangwa ugushiramo isikiwe. Nge asundi wan wambabariye koko. Ushaka ngo ugiye kufunda. Niba umukunda cyane. Niba umukundaza cyane ukumva ko udashobora kumutakaza. Ibyana by'ibikara n'ubwiza ku rumubwiza. Atari wowe wabimubwiye cyatabye. Sekibi. Sekibi way. Ariko natekeje nshobora kubona bimubwira ariko nkabimubwira tubana. Ninda yamaze kugeramo. Bari yamubwiye. Ubwo nyine nge sinakubya ngo ngugire iyi na mikuko sinzi uko uburyo umutima wawe. Oya kumukunda ko ubyumve ko mukunda. Verite totale. Ni umukunda rero va hariya. Kwa fofo? Eh. N'umwana. Fikiki n'umwana ngiye gukurikira umugore none surajya ngo ugiriye inama koko ariko na deo yakorwa koko none surashaka ngo ugiriye inama boss abashaka gatoya boss wambwiye ko ya misiyo aribanga yari kundizera ko kubera ko mabuja agiye ku muhanda ntawundi muntu uri hano twumva mbo ya misiyo rero ndi guhura na kabintega gatoya kajyanye n'ubushobozi bw'udufaranga nshobora kwifashisha kuko deo ndamuzi ameze nk'imbwa yirukanka ku gasozi ya indi igenda ihunahuna ntabwo ari nka za zindi z'ababosi nka ndi mwe mwigeze kugura ushize yayindi umu yirirwa mu gipangu gerageza kurasa ku ntego ndimo ndi utarajya mu kazi none uragira ngo dukore iki mbono no kuvuga kugira ngo umunyu bashe kunyumva nari mbanje kugira ngo mbisasire mutaza kubona ko wenda ari ibintu nshobora kuba navuga bidafite impamvu deho kugira ngo mubone no gukora surveillance amucunga neza kandi nsanga kugira ngo mubone na matike kubera ko nagomera taratamba azenguruka araneka te waraneka kuko nagerageje kumureba ejo bundi nsanga ameze nka yambwe itaha saa 11 z'igitondo kandi yaraye ku gasozi nsanga rero kugira ngo mubone na matike udufaranga urumva ko two kwifashisha nkaba natega moto bambwiye ngo aciye ahangaha birumvikana amatike akenewe ni nkangaye ugerageza bose buriya abonetse nka 20 kuburyo aya mafaranga abonetse ushobora kumushaka yanyo twe nahita nyibona ukambwira ko wamugezeho kumufite gutya cyane rwose byo nkubwira n'ukuri uramutse umfashe ukanyorohereza muri urugo rugendo wabumva n'inyamaguru kuburyo yego nge narakubwiye ngo amafaranga kuri biriya musi kibazo amafaranga si ikibazo ikingenzi nuko iyi misiyo nguhaye ugomba kwikurukanyira kumusaruro kabisa nabundi bijyanye n'amafaranga byo ntabwo ari ikibazo rwose eh onange rwose ntamubonye nange kabisa mu muzabimpore sibumbi 20 rwose eh 20 rwose yabahagije gahita mucakira ahubwo yego reka nkwereke gato reka nkongera ndi 10,000 Hey. Ayangaya
nayo kugira ngo wifashishe na muryo bwa communication ushobora kumpamagara ushobora kugira hanwe ukaba wenda ni nyota yakwicuka kuraga fanta icyo nshaka no kugira ngo utazambira inzitizi nimwe yatumye iyi mission ngo haye gushaka deho itagerwaho yego kabisa aho rwose muramfashije cyane kandi merci wowe kuvuga ya mafaranga yego cyo ngusaba ubikore mu ibanga rikomeye nibinaba ngombwa ngiye nshobora no kuzagusabira ubushya madam igihe cyose uri bugende ukabimenyesha mbere nkambwira ko hari gahunda za famiya urimo gukurikirana ko tugomba kuguhurushya ako kantu nako narinde kugatekerezaho kabisa kandi murakoze kuntekereza kandi mugize neza kunkora ku mutima ubu bibazo rwose birakemutse aho rero komeza kazi kawe kandi iyi gahunda ndashaka kubona umusaruro wawe mu gihe cyihuse kandi mu ibanga rikomeye uranyumvise neza kabisa ndabizi cunga ibanga rya nyina nyine ndabizi wowe ubwo nizere ko ibyo nsabwanye ndabikoze asigaye ibyo nandi oya kazi nakanje gasigaye rwose boss sawa ngaho kazi keza rero sawa kabisa murakoze eh Ure muziko ari mwebwe mwize gusasa. Umuziko ari mwebwe muzarije bure mwenyine. Komera. Kabisa ahangaho babana ndabafite. 30. Nguvuga ngo saleri yange iri kwa William. Saleri ya papa ni kwa fofo. Kirombe kidahomba. Amabuye ndayajya nyabomora gahoro gahoro noneho aya nagunwa mu mitsingi ndareba fofo naza kuntuma buriya niyo ndi bumwe mu mitsingi injije gusa fonction trigonometrique rega naga iba mu ishuri shamana yanjye ha rya murwaye kikora wenda uyu munsi hari giye baza kumusezera uko mubonye cyo niba musezerera natwe tubita naho uraburu yayo urabona Minsi ngahamaze yo nawe yaramaze kumva. Biti rero ngiye hari kintu byango kumbwira. Kintu nshaka kumbwira? Ari kintu nshaka ko rwose nkubwira pe. Nta kibazo ngaho banza mbwire nubundi ko tugeze yose. Yewe buriya Betty ntago nshaka ko kukubangamira cyangwa ngo wumbangamire. Twaje ngo wenda ngo nuko ndi marene. Ndumva ngo tube twabana ubabaye cyangwa se nanjye babaye. Shamare ugiye kumbwira ibiki ko numva mfite ubwoba reka nkubwire bose uriya mugabo ngo ni Tony nagaruka mu rugo rwose Betty sinzi rwose ukuntu bizagenda pe n'ukuri kuko njyewe wa mugabo arambangamira murabizi neza ubuzima ndimo muri iyi minsi sibyo ameze ko mfite ibiraka cyane ijuru taha mu Yene kwiryamira ngo nduhuke rya mugabo wawe nawe akaba ngo wateye rwose njyewe singiye kukubeshya aya nabyo ndimo ndabirambirwa rwose mare kankubwire birumvikana pe birumvikana kuko mugenzi ariko gusa ikintu nshaka kukwibwirira nanjye ni kimwe Ese reka nkubaze. Basi mukuza hano kuza hari mu rugo kwanjye na kwa Tony. Ubona hari hari uruhare mbigiramo? Nese si wowe wazakurikiye se. Komba ntavuganye nawe ngo ndamuhamagara ngo basa za ndebe. Marene reka nkubwire bira byose bijya kuba nawe wankure akantu kabi uti gute. Marene narakubwiye nti byibuze hano hantu hari ahantu dushaka ukuntu tuhimuka. Sibyo? Ndakubwira nti twimuke turebaho tujya byibuze Tony ntagazigera shoza nkamenya hano. Nge nakubwira amafaranga mfite yo kwimuka. Amafaranga se niyo wabuze? Amafaranga niyo wabuze ahubwo wowe warambiye ngo ufite amamezi wishyuye ngo ushobora kuvamo ngo atarashira. None se ariko wibuke ko muri uko urumva nyine ko yagombaga gushira. Kandi se nari gusiga mwamezi ntafite nayo gutanga handi. Ayo gutanga handi ntago cyabaye ikibazo. Marene twumvikana. Oya, bimaze kuba ikibazo ku buryo ndabana na nyiri nzu ubwo dushobora kuzaza. Okay, ahubwo uvuga uti byibuze wowe icyo udashaka nikiriye. Ariko wiza n'urwitwazo rumbana gutyo. Aha mu ruhande rumwe birumvikana. Ufite rezo. Urundi ruhande nanone biriya byose ni wowe ubitera gusa nanjye nk'umuntu mukuru numvise sibyo ugiye kuvuga ko ari njye umuhamagara no ntago ari wowe umuhamagara nanjye sinigeze muhamagara sibyo kuzaraza kuri kiye gewe kandi yonza kuba ari hari aho ari muvazi aza ari wowe waje kwivunika sibyo rero wimbira ngo ni njye ubitera mare twere gusa kuzana use reka nkubwire
basi twumvikana ariko cyo ngise utari kunyumva ngumve ko ari kibazo umve ko kinambangamiye ba nabyumvise pe na nakubwi nti ni ikibazo kandi ngomba gushaka uko nkikemura byihuse mare nubwo nanagenda ariko ntago ndi kuvuga ngo ugenda nago nkwirukanye nyine njye gushaka umuti w'icyo gukora ikibazo karebe ubundi buryo ugikemura mako kugenda sico ngendereye sinacyo ngamije genda shaka uburyo nge nawe twakuba ku mubano mwiza hagatanye nawe nta ubangamiye undi ndi bibona bikiragamo iki koko ubundi kuki undi nahuye na murenze koko ibibazo byose ndimo ndahura nabyo nuko nahuye n'uramukaho ngo ni murenze umuvandimwe wanjye ngo asigaye abona sikrete akazibura n'amaso nanubu yapfa cyangwa gasara nazibabarira ahubwo subu ngubu ikibazo mfite ngo amenye ko ibiri kumubaho byose ari njye nabigizemo uruhare ari njye bafufa umuvandimwe umwe wamujyanye mu bapfumu majwana ukuntu muzi ntiyazigera mbabarira ni na rimwe ahubwo icyaba cyiza sunsa bimubwire sunkuriki sukuna kigana nagombaga gukora kuko mana yanjye nkuriki niyo ntabikora unajye sima mfite umwana ariko byose ni murenze sekibi we waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye Umucyo Movie Production yabazanye filime nziza cyane Ghetto High School ni seri ivuga ku banyeshuri abakobwa n'abahungu aho biyemeje kujya kuba muri ghetto aho kuba mu kigo nk'abandi kagoruje urwabe twishyura 190 muri interinambere sibyo ubu ngubu burijeho 5 mwishyura 195 geto ariye nibura amafaranga waza winjiza waza wishyura geto nibura ni 100,000 susigaraje 185 ibi byose biri gukorwa mu ibanga rikomeye aho ababyeyi baba banyeshuri bazi ko bari kwiga mu kigo Deja, sunt cum zici? Babu, ce-a nu-și acolo abține? Cui fătă bianzi? S-a cendă în ibrăza în jur. Leta mi cur. S-a cendă. S-a cendă în jur. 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 Batange cu ișora munge sombi. Kurikira iyi filme kuko irimo isomo rikomeye cyane iri guca kuri channel bita Umucyo Movie ntiragera kure kuko ubu tuvugana hamaze kujyaho episode ebyiri gusa